nibyo bavuga babisobanukirwe bamenye you don't have the right kweguza umuntu numwe mutatoye. You understand? So keep quiet and mugende murye kawunga yanyu mwicare ibazo mu byihure. Ubundi nkababwiye ndi banga amazi birashira. Absolutely. Ibyo niko kuribwa n'usendo tari. Yego komwe mu banyamahanga kumbese zidashoboye. Ntegereza yuko FDLR ari ibintu bimwe ifatanyije n'abantu bamwe twemerera kuko urugero niba mvuze nti ngewe wenda kakoza nkuriza Charles imboni zanje zari nzima rwose nzazisiga kugira ngo zifashe abandi hari ikintu ushaka kugira ngo twibaze sinzi niba hanze twavuyeyo twavuyeyo okay twavuyeyo ariko ari kintu mukanye wageze kuvuga ko turivuze no kuganira twibaza njya mbona mu bihugu ibindi bituvuga ko biteye imbere umuntu yitaba imana agasiga afite ibyo yanditse yes yes akandika kwaba ku mitungo yisanzwe cyangwa se ku n'uburyo azafatwa amaze kugira azafatwa uko bizagenda ukabona aragize ati nimpfa wenda ibice bizaba bitarwaye by'umubiri wanjye bazabitanga bizashyirwe mu laboratoire byigirweho cyane bazabishyira mu makaminuza ijyanye n'iby'ubuzima afasha abantu kwiga ibijyanye n'ubuzima bwa muntu cyangwa se ubushakashatsi bujyanye n'imiti runaka yakorwa cyangwa se ibice by'umubiri wanjye amaso impyiko umutima ibindi bice byose bishoboka bizabikwe bizahabwa abantu bazima bazaba bikeneye barwaye bakeneye ibisimbuzwa agasiga byanditse bigakorwa ariko ibyo bintu mu Rwanda menya ntabyo hari ikintu kimwe impamvu tuganira kuri ibi bintu njye nakozwe ku mutima cyane n'uburyo nabonye bavura abantu amaso izi ndorerwamo z'amaso arizo twita lens niba ari lens simbizi wenda ubwo zikaba zaravuye ku bantu bitanze bo muri Amerika zikaza kuvura abanyarwanda yes imboni imboni izo lens ubwo tureka tujye mu Kinyarwanda izi ni imboni niko zitwa njye numvise docteur asobanura ko zavuye muri Amerika muri Amerika ubundi mu bihugu byakure havaye ibyo tudafite ino ariko nk'ibi bice bishobora kunganira abantu kuko tuzi ko umubiri utagira pièce de rechange ntayo niko tubizi kuko ariko none niba wari uko bimeze kubwira hari birashoboka kuko niba abantu bashobora kuvuga bati ngiye n'ubundi nzaba napfuye ariko kugira ngo imboni zanjye zijye kubora pasi nimara gupfa muzazivaneho muzibike muzaze kuko imboni cya mbere ntago bisaba ntago bisaba kuba umuntu ahuje n'undi byari by'amaraso n'ibindi kuko zo nta maraso zibamo urumva ni ibintu bitangaje uyu ni colonel docteri nkurikiye yes urabona abo n'abantu bagiye bahindurwa bafite ibibazo ngo ntibabonaga ariko ikintu nk'icyo ngicyo ugasanga uyu munsi wa none kenisa arapfuye cyangwa mutabaruka arapfuye kandi hari ibice by'umubiri bye byashobora gusigara bigafasha abandi ugasanga ati weyeweyeweye ariko hari ikintu kimwe tugomba gutekereza byaba bitwaye iki byonyine wenda nk'imboni umuntu akavuga ati imboni zanjye bazazibike cyangwa se ibice byanjye bimwe by'umubiri nk'umutima impyiko umwijima bazabisiga abo duhuje amaraso wenda bazabibaye mu gihe byaba ari bizima hari kaminuza imwe yigisha iby'ubuvuzi si niyo nyivuga ariko irahari uretse gatoya ndacyagaruka urugero ukavuga uti wenda njyewe umubiri wanjye bazawujyane mu gihe runaka abantu bawigireho nyuma yaho nibyo nicyo nangiye kukubwira hari kaminuza imwe yigisha iby'ubuvuzi hano mu Rwanda ni kaminuza zose zikora iby'ubuvuzi bakenera imirambo nagiye nayigezemo mbona banagezeho baranyereka ariko baba barayikoze ukuntu ku buryo utamenya ntabwo ushobora kwimenya ko maso baba barahashirije ukuntu ariko narayibonye irenga 36 ndabase iyi ni imirambo y'abantu y'ukuri cyangwa ni bya bindi tujya tubona muri za labo by'ibiplastiki bati iyi ni imirambo y'ukuri yavuye he bati yavuye hanze muyikoze iki bati hano twigisha ubuvuzi babifata ibice bimwe nabwo bakabyigiraho kugira ngo muganga najya kuvura abantu wenda ari kuvura umutima abe yarawurebye wa nyawo
nuko uteye kugomba kubuhagazeyo niba ari bihabe yarabirebye niba ari imitsi runaka yaritegereje ari byose ku bintu bimeze ariko bikava hanze bihwanye neza neza nibyo docteur asobanura gano bijyanye n'imboni nazo ziva hanze muri Amerika bivuze ko twe ntago turatera iyo ntambwe no kuvuga ati nje nimpa ariko bure cyozo ntago cyagishingiye ku mategeko dufite wenda adashobora kukwemera nayo arimo kuko nigiye kwagera docteur yavuze ko amategeko dufite atari yoroshye ibintu ngo uko umuntu abishatse ariko bizagenda kuko niba imboni gura zira miliyoni batubwiye iramutse ikurwa hano ntegeze ko atari ko yagurwa absolutely kuko ni n'abanyarwanda bake babona ubushobozi bwo kuyigura mu gihe hatabaho kwitanga urugero urabona nk'amaraso bagiye bagurisha amaraso ninde wabona amafaranga yo kuyagura ubundi hari ibintu bakwiye no koroshya kugira ngo bize kuko hano turafite yes. ariko sara wa mugana gurwa ninde wayo byabaye nyuma y'intambara kabiri y'isi amaraso bajya guteza bati mureke amaraso tuyatange rimwe na rimwe amaraso n'ubuntu ubundi n'iriya mirambo rero yigirwaho mu makaminuza burya ngo ihenda kubi ariko rero ndakubwiza ukuri umuco wacu n'amategeko agomba kujyanishwa ku buryo yafasha ubuvuzi bwacu kuba bwatera indi ntambwe kuko urugero umunsi wa none kamembe njye simbona ko harimo sanse kubona mutabaruka cyangwa kenisi akenera impyiko bakajya gufata umuntu muzima bakamuvanamo imwe kugira ngo abone ko impamvu gihe twaduhuje kandi hari izindi zakwiye kuba zarabiye kandi hari izindi wenda bakaye bari bakavuga batoke birahuye bakayimushyiramo cyenekeza ko igihe kigeze tureke kwangiza ibice by'umubiri byafasha cyangwa se kumvaga umuntu ngo akeneye guhabwa impyiko ngo azajya mu Buhinde ajyeyo n'umuherekeje twirirwa dutabariza abantu hano ajyeyo kuyishakayo n'umuherekeje kandi inaha iramutse hari bayimuhera hano ibyo ni ibintu kugira ngo iki kintu bakoze cya transplant y'imboni ni ibintu bitwereka ko dufite abaganga bari ku rwego bamaze gutera imbere rwose nshimira aba baganga b'amaso kuko biranije wenda abantu baze kutubwira uko babyumva kuko hari abantu baramaze kugera ahantu benshi ugasanga imboni iraje umuntu arahumye yes hari abantu benshi barwaye ama diabete bagira icyo kibazo cy'imboni kubera pressure imboni zikangirika ari ugasanga umuntu neza neza arahumye kandi ibi bintu bishobora gukorwa mu Rwanda ndabareka nshimire aba baganga nshimira na dokteri batwemereye ko nibura ibyo bintu twanabifirima tukabyereka abantu ariko uyu munsi ikibazo tubaza mubona bidakwiriye yuko hajyaho amategeko yemerera umuntu ku bushake yuko ibice bimwe by'umubiri we yakwemera yuko bishobora gusigara cyangwa se ingingo ze zimwe zikaba zasigara zikaba zakoreshwa mu bakiriho kuko umuntu niba napfuye mba napfuye amaso aba yagiye amaso azabora kuba twagenda turira tukakujyana hariya bikarangira kandi wenda hari ikindi wazafasha abantu waranagiye rega bazajya banakora rega n'ikindi cyakareka nkubwire none se bavanyemo imboni bakayibika byambuza kunshingura mubona ko ari umuntu wanyu mwashimye ariko abanyarwanda hari akantu twihaye gukunda twavuze ibyo gutwika umuntu wanjye ariko aho turimo kujya rero aho tubaho nabyo ubwo bavuze ati wenda bari ko abantu bajya basiga ibice bimwe babitanze bazaba icyo ni igitekerezo sinzi niba wacyise turaza kureba ku mbuga nkoranyambaga zacu ikindi cya kabiri mutabaruka uyu munsi wa none baramutse bafashe impyiko zanjye niba ari nzima zigasigara wenda kuzigiraho kugira ngo tuzagire abaganga beza urabyumva neza bashobora kureba cyangwa se no kuzifashisha abandi yes no kuzigiraho cyane cyane dufite abaganga benshi biga iby'ubuganga ariko nitwe dukunda kubanenga tuvuga ko basohokamo kenshi ari byo batazi ese ko n'ubundi mba napfuye nagiye ndamutse nsize ubwo butumwa kuzi kuvanamo bakongera bakazidoda neza cyane bakiga bakakudoda bakazavuramo ubutumwa bazakubona nyine uri igikanka uri mu hariya n'ubu buhanga twibwa turirimba ntabwo ari ubwo twaremanywe tubukomara ku babuhanze mbere niba rero nubwo buhanga ufashije abantu kugira ngo babashe gutera imbere mu bwenge bwabo no mu bumenyi ubwo butiri ubundi dore nzaba nagiye muzabifate mu bikorewe ubushakashatsi ubundi murebe icyakorwa byatwari icyo ni igitekerezo twari dutanze kugira ngo turebe ko abantu babitekerezaho tuzajya kuba ku rubuga turebe icyo babivugaho ariko kugeza uno munsi dukeneye n'amategeko abitwemerera kuko urugero niba mvuze nti njyewe wenda kakuza nkuriza Charles imboni zanjye zari nzima rwose nzazisiga kugira ngo zifashe abandi icyo ni igikorwa numva cyaba ari cyiza ariko hagomba kuba hari amategeko abyemerera abantu kubikora
urundi rugero rwa Javua nti jewe nda igice cyanjye runaka ariko cyo ntakora nanone aya ago navuga ngo umubiri wanjye wose bazawujyana ba utwaye sibyatwaye zaje nirwa nambaye busa muri laboratoire bamenye suri inde ko babara guhindura isura ariko wa mugane hari imitekerereze imwe cyangwa urya erega munda yitwa ko yambaye busa ko yakoyabibonye n'abantu ngo bamubonye kuba butakibona se Bude barabashiriza bagasukundi. Anyway, nibitekerezo? Eh, ibitekerezo turaza kugenda ducishamo amazi tubireba. Aha. Mu gihe tutarabireba, hari akandi kabazo numvaga nshaka kukubaza. Okay. Ese rwamanywa araho? Rwamanywa si muherutse. Rwamanywa. Muri Congo? Ne muri mbi cyabwo by'abaturage nyine ubwo ngo tubatuvuga nabonye ingabo za leta zikomye FDR karero je hari ibintu ngo FDR ifite umugambi iri mu mugambi wo guteranya ingabo za leta n'abaturage imaze gitangaza amatangazo agaragaza ko zica abantu ko zigizwe na bamwe mu banyamahanga ko mbese zidashoboye ntegereza yuko FDR ari ibintu bimwe ifatanyije n'abantu bamwe bakoresha imbuga nkoranyambaga hari ibintu hari bi fake news bajya bakora bagahitisha bishagukuye cyane kuko nk'icyo gi fake news bavuze hari umuntu bavuzemo mu colonel namwe yuri rusimbi rusimbi yes bavuga ko yari muri CNDP n'ibintu birebire ngubwo ushinzwe iperereza n'ibindi biriya bintu bafite ibipeji bya fake bakoresha muri propaganda yo kwangisha wa mugano ubuyobozi ariko menye no mu gisirikare cya Kongo sa mu gipolisi naho barimo aba FDR kuko hari inkuru nawe zesoma kuri ariko ari cyo kimutari ari cyo kimutagomba kwirengagiza wibuke yuko mu ntambara yo muri Kongo ya kabiri nabo barimo Kabila Pere yafashe FDR zari zarahungiye zari ziri muri Congo Plaza urumva bamaze gushyira muri Zambia abari muri Central Africa bahita baza kurwana ku ruhande rwe nuvuga ngo abantu bose ntabwo bavuga ko bahise bava mu gice cyangwa bashaje bashafite bisigisigi byabo bashobora kuba nabo wenda bahubwo ba impamvu nabuze soma kuri cya kimakuru cya Rwanda Tribune basobanura uko bo bafite inkuru ivuga ku rupfu rwa ambassadeur bagaragaza ko FDLR yo nubwo ibihakana ko ariyo yamwishe ariko yaragiye itega imitego mbere ho gato yo kureba uko uriya muhanda ugendwa kugira ngo bajye bambura imodoka mpuzamahanga cyane cyane zihanyura imiryango mpuzamahanga zihanyura kuyo bashaka amafaranga hanyuma bakavugamo ko umupolisi ntabwo bamuvuga izina wo mu gipolisi cya Congo ariwe wabahaye amakuru yuko hagiye guca ambasaderi w'Ubutaliyani kandi afite amafaranga arashyira amashuri yo muri za Rutshuru umuyaga wo gutangira abana ku mashuri yarayafite se ngo barafite mu 80 y'amadolari ngo barabimwaka niko kuri Rwanda Tribune byanditse baravuga ko byanateje ibibazo muri uwo mutwe kuko barayajyanye uko baherutse no bigeze no kwiba amafaranga y'abasirikare nabwo bayicanira umukoroneri umwe arapfa n'abajenerali menye barapfuye ubwo rero bakavuga bati icyo ashaka kutinda ni umupolisi wo mu gipolisi cya Congo ababwiye ati ejo ari buhanyure ngo barategereza rero ndikumva rero niba batangiye kuvuga ko batangiye kubateranya n'abaturage ahubwo bisuzumemo ubwabo mu bwabo icyo ntekereza ntabwo ibisigisigi FDLR byabuze muri inzego z'umutekano za Congo bitewe na mariage bagize muri icyo gihe cya Congo ya kabiri ibyo rero kuko n'ubundi nacyagiye batwara amafaranga y'ingabo nabwo ni umwe mu ngabo abara umwe mu ngabo abwiye ati turaje igihe bigeze gufata umuministri w'umudamu akamujyana ishyamba nabwo barabwiye ati dore turaje so ibintu byo muri Congo rero haracyarimo ikibazo cyinshi cyane ariko ikindi kintu kigomba no kubaho cyanyacyo buriye ni ukwemera 100% aho kugira ngo bagiye gukina uyu mikino nibashyire hamwe bahashye FDR Burundi yishyure iryozwe ibyaha yakoze none yatangiye no gukora ibyaha mpuzamigabane kwica ambasaderi ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko nanone n'amakuru ava hakurya
uburyo bagenda banyuranyuramo bavuga ibintu nk'igihugu kiba gikwiriye kugira umurongo umwe uburyo kivuga intumwa nkuru ya leta n'umuvugizi wa leta yes uvuga ibintu bakaba bafite uburyo babivuzeho atari buri wese n'umuga banavuze ibintu uyu munsi guverineri yavuze ejo imparatuni komanda w'ahantu runaka aravuze uyobora polisi aravuze what you know ibyo ni ikibazo noneho bafite n'umuvugizi w'igisirikare kiba kiri mu ishyamba kiri kurwana n'inyeshyamba bakagira ariko akavuga bidaturutse hejuru ubu munsi wa none mu Rwanda naje muhamagara none ahita ambwira ati rwose doruko bimeze nka bya bindi byo muri intuza M23 aho kazara amavugaga ibye undi akavuga ibye come on ebana ubimbwa ati bonjour ngi rwose nimpfa ibice byanjye by'umubiri bazayifashisha abandi niwe no gusinya mumpe aho nsinye ntago ari twe ntago ari twe rwose pe twe twaba turenganye Hari ubwo ati nitwa Emmy kubijyanye no kwitabya Imana yasigaye imwe mu bice bye bigafasha abasigaye nibyo byiza ahubwo icyo gitekerezo cyari cyaratinze gusa abenshi bazabyanga babyita gushinyagura no ntago ari gushinyagura biterwa n'itegeko rihari ribigena kuko kugeza uno munsi kira gikorwa ariko ngira ngo kuba tarabonye iriya video bayidushyiramo gatoya tukabanza tukayireba mukari igikorwa cy'intakikirwa nka kiriya atuyirebe reka tuyirebe birasa n'ibitamenyereye mu Rwanda ariko birakorwa ku muntu bamuhindurira imboni y'ijisho bakamushyiramo yundi muntu utakiriho muri clinique y'amaso ikorera mu bitaro bya Kibagabaga kuri wa gatanu ubwo TV na Radio 1 twahageraga twasanze ari abarwayi bane baraye bahindura imboni z'amaso mu gihe abandi babiri nabo bari barimo gukorerwa icyo gikorwa bamwe mu bari bamaze guhabwa imboni nshya bavuga ko batangiye kureba nubwo ari hashize igihe gito bakoreye operasiyo kandi bagifata n'imiti ahagaze yari sinamubonaga nabonaga amabara gusa yambaye imboni yari yarangiritse donc ntabwo nabonaga ariko ubu ngubu bahinduye nijoro ariko ubu ngubu nkoresheje ijisho bavuye urabona ko ndimo kubona ko hari umuntu uhagaze nkaba nanamubona ko ari umuntu ikintu cyakure ntago nakirebaga nagiye kwa muganga barambwira ngo ni imboni yangiritse nari ndi umunyeshuri niga ubwubatsi intebe yanjye yabaga ku kibaho imbere ariko ubu ngubu ndimo ndabona hari byinshi byahindutse Colonel Dr. John Nkurikiye muganga w'amaso akaba n'inzobere mu byo guhinduranya imboni warukuriye iki gikorwa yatangiye asobanura uko bikorwa ni igikorwa cyo gusimbura ingingo no gusimbura imboni umwana umuntu yari afite kaba yarangiritse akaba akeneye indi imboni n'akantu kameze nk'akarahure kaba imbere y'iki gice cy'umukara urabona abantu baravuga igice cy'umukara n'icy'umweru icy'umukara buri hari akarahure kagitwikiriye niyo mboni niyo tuvuga avuga kandi ko iyo umuntu bamuhindurira imboni ngo atari ibintu bimufata igihe kirekire kugira ngo abe yakize yongeye kureba nk'uko bisanzwe no kuva ejo wavuka uyu munsi barabona ko ari ikintu cyahindutse ko babonaga ejo uko iminsi igenda rero bigenda byiyongera kurushaho tekereza ko nko mu minsi nka nyuma y'icyumweru nibagaruka kwa gatanu ibyo gutukura kuba barabiza byashizemo bake bantu bano basigaye bareba neza avuga ko izi mboni zahaye aba barwayi b'amaso ngo zavuye muri Amerika bitewe ahanini n'uko haba mu Rwanda ndetse no muri Afurika muri rusange ngo abantu batarumva neza ibyo kuba umuntu witabye Imana hari ibice by'umubiri we bishobora gusigaranwa kugira ngo bizifashishwe n'abazima imboni tuba hano imboni zibazavuye ku bandi bantu kugeza uyu munsi turacyazikura hanze kubera ko amategeko atuma abanyarwanda bashobora gutanga imboni arahari ariko inzira binyuramo kugira ngo abantu batangire kujya batanga ziracyanonosorwa neza ntiziratungana niyo mpamvu kugeza ubu tukizibona zivuye hanze rero zari zivuye muri Amerika ko ni ibintu bamazemo igihe abantu babyumva neza iyo umuntu yitabye Imana atanga ibice bye byose abatwara amagufa abatwara amaso abatwara umutima ibyo byose nk'uko gusimbura ingingo bagenda bisabwa bitewe n'uburwayi abantu batafatiye butandukanye amaso rero kumwihariko biroroshye kuko tutagomba kumenya ngo wamuhaye bapfaniki nawe bitandukanye n'ibindi bice by'umubiri ntabwo tugomba kureba ngo yahuje n'uyu amaraso oya kubera ko kariya gace k'imboni katagira amaraso niyo mpamvu umuntu wese ashobora guhundi nta mpungenge
Ubusanzwe iki gikorwa cyo guhinduranya imboni y'ijisho ngo ni igikorwa gihenze kuko ikiguzi cyabyo kiri hagati ya miliyoni 2 n'igice na miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda. Gusa abarwayi batandatu bazihawe muri clinique y'amaso yo mu bitaro bya Kibagabaga bo bazihawe ku buntu biturutse ku bufatanye bwa Rio. Iri rikaba ari ihuriro ry'abaganga bigisha bakanavura amaso hamwe n'abafatanyabikorwa babo muri Amerika babafashije kubageza izo mboni maze nabo bakazitanga nta kiguzi mu rwego rwo gufasha bazihawe kubungabunga ubuzima bwabo no kugira ejo hazaza heza. Dore ko abazihawe ari abanyeshuri bari bamaze kunanirwa kwiga kubera guhuma. Gakayire Raymond TV1. Kine gikorwa cyiza. Ubwo rwose dushimire cyane cyane aba bantu ihuriro ry'abaganga b'amaso ryariyo. Nabandi why not? Nabandi mugerageze murebe. Hari abantu babikuvugaho cyane ati Jean Paul ati nubundi nzaba napfuye. Ibyo bona byafasha abandi bazabinkure. Ni ninjya gupfa nzabibwira leta oya amategeko akwiriye kubaho n'umuryango ariko harimo nibintu bimwe by'umuco ubona tugomba guhindukamo gake gake nose niba nubundi bikenera bakaza n'ibyo abandi icyo cyose niba cyumva neza bakaza n'ibyo abandi bakaba ibyo baguhawe kandi nawe byawe ushobora kubiha abandi ngo yakavuga ati mwaramutse nge rwose birashimishije cyane mu byukuri nanjye numva ibyanjye nabitanga kandi nta ngorane nta n'intugunda ko nubundi se byaba bigiye kuborera ubusa kuki bitasigara bigafasha abakiriho. Aha ingo yakavuga ati ashwida ibyanjye byose nzabijyana bibore niko Imana yabitegetse ko umuntu ava mu gitaka kandi azasubira mu gitaka nzahinduka ifumbire wenda bazancukuremo peteroli. Iradukunda hari umuntu uri yitwa Emmanuel ari muri Utah State muri Utah ati bonjour hano ibyo byo kwemera kuzatanga ingingo z'umubiri wawe iyo ubyemeye urabyandika bakaguha carte indangamuntu cyangwa permis de conduire ukanabisinyira gusa ntiwemeza igice cy'umubiri wawe bazatwara byitwa donation ntabwo bavuga ko ngo ku gice runaka ngayo ngo ni ukuvuga ngo umubiri wawe wose barabutwara buri yabo badeside baba tuzavatira urumva yuko arakoze cyane kuba abitubwiye. Yes. Ariko ndashaka mbaza abahanga mu by'amagufwa mumbwire. Umuntu ashobora gufata igufwa akarisimbuza indi akarishyiraho. Tufata urugero umuntu akavunika nko mu ivi, aho gushyira mu cyatizo. Aho gushyira mu cyatizo ugashyiramo irindi gufwa. Abahanga batubwira. Ariko bana, ari ibintu byinshi ejo sinzi naho arakurikanye ikibwiriza. Ngo ibimenyetso simusiga ko turi mu bihe bya nyuma ariko ntabwo njye twemeranyije ntabwo ngomba kwemeranya nawe kuko ibimenyetso simusiga byahozeho icyo nkubwira twe turebera kure ariko ndakubwiza ukuri dalezane mu myaka 50 nyine isi icyo nzi izahinduka ibyo uzabona uzabika imitekerereze ntabwo ari imitekerereze ni ukuvuga ngo icyitwa inyoko muntu ubwacyo kizirangiza kandi cya kabiri ikintu cyitwa artificial intelligence bira mubona by'amarobo ibiki all of those things ayewe biza nibyo byambe niyo niba nabita menace kunyoko muntu kurusha na bomba atomique ngaho rero hano baramuvuze ati ibyo bice muvuga se ko ubundi iyo bari kubabwira ngo umurambo agiye gupimwa bitwara ubundi mushaka iki barabitwara batabivuze se ariko hari benshi uri bafata ubundi se kuki babyiba ku mirambo ubundi bazi ko tubiyobewe ariko abantu ntibareke kuvuga amagambo mbese barabyiba uretse gato abantu bareke kuvuga amagambo y'urukoza soni nk'ayo kubabyiba ntibajya gutura muri Amerika abantu bareke kuvuga amagambo y'urukoza soni iyo mugiye kwambika umurambo wanyu si mwebwe mujya kuwiyambikira musanga utuzuye se ari ibintu rero abantu bamwe bagenda bakabeshya abandi bakigira abo expert mu binyoma umuntu wanyu mumwambika umubona ijisho barivanyemo bari baza cyangwa ubona ryakomeretse bari doze hala muruvuze bisekeje mbona se niba bazajya babishyura hari ikibazo ngo family watch bizajya isigara yinjoyinga nyumvira icyo ni ikintu ko ngo n'ubucuruzi se ariko mwakabyara ahubwo se ibyo ngibyo bitangirwa amafaranga nta mafaranga no kwita wabugura iki se wabona bigura iki n'ubwitange ariko umuntu ahise amubwira ko ibyo ngibyo ari imoro kuba wagurisha ibice by'umuntu wawe ati ubwo se ntiwatinya no gutanga abawe witambo ngo ukire ubwo se wajya ugenda mu modoka waguze mu mpyiko z'umwana wawe ariko nze hari umuntu umwe twiganye muri Kristo wagurisha impyiko ye igurisha umuhinde rwose pe amuha 7 million sinzi aho yagiye ubu ngubu ibyo ariko nibyo yagurishije ariko byo
hanyuma mvi kindi ari umuntu umwe witwaga Jean Claude Duvali uramuzi wayoboye Haiti Papa Doc uramuzi kabisa bure yamamaye kubera gutera abantu rushinge rwa penicilline urumva yavuye muri America ewana yagendanaga kana agenda avura abantu bari barwaye ibyinfection byinshi akajya batera penicilline bamwemera bamwita Papa Docteur nyine yitwaga Papa Doc urumva Jean Claude Duvali mbere yuko ahinduka umusazi kubera ibintu byo kujya muri vodo yageze ahantu akajya hirirwa agura ibice by'abantu bifata agurisha ibyo ko n'ibindi ariko ubwo bucuruzi buragayitse yewe bigayitse pe anyway ibihe tureba ibitekerezo by'abantu ariko abantu bakwiriye kuzajya baduha abantu ba interaction kuri telefone kuko ntekereza yuko ubushobozi barabufite sinzi impamvu batajya baduha abantu tukaganira ndabwira cyane cyane umukozi w'Imana bicaye hari Jean Claude Duvali rwose nibutsa ko kantu ariko ziko yavuye ku butegetsi agasaga w'umuhungu we baby doc nako mana yanjye hari ibintu bimwe bijya bizetsa abantu benshi bari kuvuga ati rwose ngiye niteguye kubitanga ariko ugitegura rwose ubugana leta niba hari umuntu utwumva cyane cyane umunyamategeko natubwiye niba hari ingingo n'imwe ibyemera warumva ariko nk'icyo kintu cyaba ari cyiza cyane baravuga ati nibwo niba ari ugushyingura kimwe cya kabiri ntawe naho ibyanjye ariko harimo agafaranga nakwemera ndingwa yahitwa niba arakamatamwa undi ati umuntu agira umukiriya muha ijisho rimwe n'impyiko imwe ati ubukene bumere nabi icyo ni cyo mfana abantu rero bafata ibintu byose mukabigira komedi ariko hano hari ikintu mbona ngo wagize uruhare mu gushoza intambara ngo zagiye zivuga muri ADPR ngo yasabye imbabazi namubonye nanjye asabye imbabazi ninde se sinzi nabonye umuntu asabye imbabazi nyine gutyo w'umusaza se cyangwa umusore nabonye adashaje cyane ariko uvuga ninde n'uyu ngo bise uyu uyu wo ku ruhande uyu ngo ku ruhande niwe wateje intambara niba ari we rase ni we kabarokore mana twikomereze uyu ngo akavuga ati mwaramutse neza ati ahubwo njyewe babyemeye nafata ubwonko ati nk'umuntu wari umuhanga agapfa ubwonko bwe bakabufata bakabushyira mu bwanjye asa ubwonko burashoboka ko bakora transplant ubwonko ubwo se baguhaye ubw'umuswa cyangwa se bwajya mu bukanga gukora neza cyangwa ubwayazi ugasanga butajya kuri motherboard ariko wabuze ko covid ngo ari igihe imungaruka ishobora kugira hari igihe ushobora kuyikira ariko mu myaka nk'icumi ugasanga ubwonko bwawe budakora ariko covid ni ikintu kibi cyane covid uzi ko abantu ngo bayirwaye bamwe na bamwe bayikira ariko isereri ikabagumamo mwige iteza n'uburembe ariko cyane abantu bayirwaye benshi kugira ngo bahaguruke n'ibibazo ntabwo ngo ari n'iteza icyaka gihoraho cyo ukuva ushaka kunywa icyaka pe uzajya uhora mu mazi ikintu uzi gitera icyaka gihoraho ni diyabete noneho covid isaze ariko wamenya nta kanunu ko gukura urukingo mu Rwanda oya ahubwo icyo nzi ni uko ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iby'imiti cyemeje urukingo rutangwa rimwe noneho rimwe gusa atari bagutera bakazongera bakongera gutera n'urundi rumwe rwa ntuza rwa Johnson niba ari ntabwo sinibuka uko urwo bavuze ni uko nguko hanyuma akaba n'ibihugu by'i Burayi byatangiye gufata bimwe bw'abashinwa ibihugu bimwe byatangiye bati twebwe mu Burayi twemeje uru kuki muri gufata biriya rw'abashinwa bavuga ati ngo niba ari rwa sinofari niba ari rwa sinoki bavuga ati ariko narwo rurahendutse inshuro 30 uko bigira kandi rugakora narwo rukora rimwe narwo rukora rimwe gusa nuko abashinwa nyine bari kubatinya bati none batiyoborera se kuko bwagaragayemo abantu barucupuraga bashyiramo niba ari ibiki bashyiragamo hanyuma muri iyi minsi abakinnyi b'ikipe y'igihugu bararongoye ariko primaire abonetse n'uze kuki batarongoye nawe uri kubibona Jacques ndi muri polisi Nemable nabonye kimenyi yateye ivi kwa ntuza kwa Murango ariko nkubwire ubukene butuma umuntu adakora mariage aho rero niyo ugomba kumenya yuko ikipe y'igihugu ibikomeye witiye ujya dukinirwa n'abapapa
Uya ni nabyo bagiye kuba seriye bamenye ko akazi bagomba kukwitangira ariko kabatunze. Nta komisiyo ubwo bazaba mu seriye bita ku rugo cyane kurusha ikipe y'igihugu. Oya, ubundi abenshi kamem. Ntago hari giye bumvaga ubuzima ari bwa uyu muntu ari umusore. Aba yumva nyine ibintu byose ari ukwigenda ariko kubaza ko afite umwana afite umugore agomba guhagacira akazi ariho. No hariya mu kibuga akavuga ati ubu kandi akanavuga ati inkwano nayivanye mu kibuga. Ekipe nationale akayitangira bien. Hanyuma dusozanye kubaza ikibazo cy'amatsiko. Ndagusubiza niba mbishoboye. Minister Johnston Businge ko hari ibyo yatangarije Al Jazeera. Nkabona bavuga ko yanemeye ko Leta y'u Rwanda yishyuye amafaranga indege yazanye Rusesa bagenda mu Rwanda. Nkabona naho avuga ko hari aka video yari yifashe ariko atashaka kurekura kagiye hanze nako katumye ibintu byinshi bijya hanze. Nkababona ku mbuga nkoranyambaga abantu bamwibasiriye benshi bavuga ati ngo niyegure cyangwa aveho. Ibi urabibona ute? Ntacyo mbisubizaho. Birakurenze? Uyu ntacyo mbivugaho. Si birakurenze? Nkubwiye ko ntacyo mbivugaho. Nubwa mbere nakoze ikibazo ntukivuge. Yewe rero nubwa mbere nkubonye kubaza ikibazo ntugisubize. Nose ntacyo mbivuga icyambere. It's none of my concern. Aha, gutejeje kivuzeho. Ntago bindeba. Nta namakuru mbifiteho nyirubwita bivuzeho. So what am I, what should I add on that? Ndushaka kusubize, urashaka nongereye iki? Okay, nta kibazo reka mpindure. Ese abari kumusabira kwegura cyangwa gukurwaho urabyumvute? Nibo bamwapoyitinze. Ariko akorera igihugu ntabwo tumubwiza. Umuntu Businge ntabwo ari mu mwanya uri elective. Ndashaka people understand that ari mu mwanya uri nominative. Uwamunomye akamushyiraho n'ufite n'uburenganzira bumudismissing. So please don't even waste your battles. Ndasaba ntabwo babwirwa mushyizeho bakagutekereza. We are not. Bera tuvuge muri rusange no kuba muri court of opinion y'abaturage. Ibiko bimeze mubaza musobanukirwe. People should know even your limits. Mumenye aho mugarukira n'intangiriro zanyu kuko mugiye kuzigira nk'abantu abagande ndi bona bari kuvuga bandi bagiye kuvuga abantu kuri social media hari bazo mufite icyambere bamwe muri mwebwe hari ibintu you just jump on the moving wagon mutaza naho yerekeza sibyo hari je mbona oya nibwo ushaka kuyavuga hano jump on wagon ngo niho gusimbuka kuri gari ya moshi ukaje kuri utazi iyo yerekeza ukajya utukagutinda yicaraho ikakugendana so please hari ibintu mugomba gusobanukirwa. Hari umwanya mushobora guteza yegeregere umuntu mukamwa mweguze kuko ari mwe mwamutoye sibyo iyo myanya mwakweguza irahari ariko hari n'umuntu mutajya kuvuga umuntu mweguza guteza keretse byakoze bigaragara yuko harimo ikibazo gikomeye ariko nabwo akegura ku bushake bwe cyangwa se akeguzwa n'uwo munominatize none se uwo munominatize ntashobora gushyirwaho igitutu n'abaturage be bati uyu muntu washyizeho dore atangiye guhemuka mukuru kandi akamukuraho yahemutse iki ko yamenye amabanga ibyo ntago bibareba please nimbavuga kubwiye nti ibyo muri bo mba mushaka kujya mubona ibi bakipinga biza by the way biragaragara yuko gushaka ibiturangaza murashaka ibarangaza mwabuze ibyo gukora by the way katuve mu biturangaza you spend your time wasting icyo cyo mpamvu mbabwira ko rimwe na rimwe wagi bavuga kubajije namuna gacyafashe umwanya munini cyane muri deba ziriho deba zi habantu bafite abantu bafite umwanya wo gutakaza. Yes, they have time to waste. Ndi kuba bazajya bavuga kuki nibo umvira no gutakaza umwanya. Ahubwo why do kuki batavuga ko nkuri no nkuri yo kubaga amaso? Ariko bari kuyivugaho nayo hano bavuga ko abantu bemeye gutanga. Abungaho ikibo nibyo bavuga babisobanukirwe bamenye you don't have the right kweguza umuntu n'umwe mutatoye. You understand? So keep quiet and mugende murye kawunga yanyu mwicare ibazo mu byihore. Ubu ni nkaho bavuga ndi banywa amazi birashira. Absolutely. Ibyo ni nko kuribwa n'urusendo tari. Yego ko mara yanjye. Ariko ni minota yageze. Yageze reka tunagende by the way.